Abanyarwanda mwese aho muri ndabasuhuje, cyane cyane aba Musanze. Ni ka kajwi original sound, akajwi original. Nk'uko mubimenyereye, nza kubagezaho utuntu nyine dutandukanye, amakuru y'abagiye acaracara hirya no hino. Perezida wacu Paul Kagame aherutse kujya Musanze, habereye ibintu bidasanzwe nk'uko bari bamwiteguye. Yari umugeni, nk'uko azajya ahandi no hirya. Nubwo twe dutuye muri Canada dufite amasite tuzatoreraho, ariko nyine nk'abakandida ntabwo twashobora kuhabona biyamamaza. Ariko hari umuturage wa Musanze wavuze akantu rwose, ndavuga ati: "Cyokoze Abanyarwanda mwaribohoye kweri." Aho umuturage yavuze ati ngo tuzabavuna, perezida agahita avuga ati: "Aha, ibyo niwo wabyivugiye," nk'uko nyine nk'umuntu mukuru.